Nyuma y'imvura idasanzwe yarayiguye mu ijoro ryo kuwa 17 rishyiriya 18 z'ukwezi kwa kane mwaka 2020, aho bamwe mu baturage bavuga ko bagizweho ingaruka n'ibihombo batewe n'imvura, aha ni mu mudugudu wa Nyagakoki ho mu murenge wa Kimisagara. Aho uyu mukecuru witwa Mukanaganda Specios avuga ko nawe yagizweho ingaruka n'iy'imvura ikaba musenyeye inzu, gusa akavuga ko ku bw'amahiri inzu yaguye mu gitondo bamaze kuyivamo, naho abandi bakavuga ko badakwiye gupfa ubusa. Aho umuturage yashatse gusagira mugenzi we ngo agomoro ya mazi we, kandi imvura imyuzure bigera kuri bose nawe bihitamo mu rusange. Nitwa Mukanaganda, nta muntu yagwiriye bose bahuye ni matora yaguyemo, nibyo kwiyorosa n'amasafuriya n'amasahani gusa, nta bindi byari birimo. Ntabwo mbizi n'inkunga. Imvura yaguye noneho amazi aruzura haruguru y'iwanjye, aruzura aramanuka, mbona biragiye kwinjira mu nzu, noneho nyayobereza inyuma y'inzu kuri wese mbariho nyayobereza. Nuko noneho rero ndagiye zabaye arazamuka ngo aje gutwana, hanyuma rero aragira abantu baramubuza, noneho rero amanukiraho ngaho ari hepfo y'iwanjye, kandi amazi isa yanjye abafite amazu ruguru aho amanukira ntabwo babareba, ahubwo bagashaka kuyanyoherereza njyewe. Nanjye nari nyayobeje ajya ari iwanjye, urumva nyayobereza iwe. Nuko noneho rero ubu sinzi ukuntu bimeze, ntabwo naharamukiye kubera umutima ngeze mvuye kwa muganga. Rwose ubuyobozi ko bwa bayobya amazi ntanyura iwanjye, ubundi nasanze anyura haruguru bakayohereza muri ruhururu, none bayayobereje iwanjye. Saa tanu z'ijoro ngeze imvura yaguye ninjoro, abantu baragura abantu bari ibintu yabitwaye, inzu zagiye amakara yagiye, ibirayi byagiye mu isoko, ibintu byose byangiritse. Umwaka ni mubi cyane, umwaka wajemo ibintu byinshi cyane, wajemo icyorezo, haje n'isuri, ubwo se urumva bidakomeye. Abantu bari bashonje, ubuse nk'umuntu wari ufite inzara baramuhereje ku nzu nta kazi, imvura ikaba yamusenyeye, Nyabarongo nta kwambuka ataha, urumva bidakomeye. Ubu ngubu ibintu birakaze, ngo Leta ni ukudufasha, ahubwo noneho yashaka igafungura kuko ibintu birakomeye, ndetse gahunda yariguma mu rugo. None umuntu araguma mu rugo hehe kandi hasenyutse? Umuntu yari afite abana, imvura yamusenyeye, abana bari hanze, atera zagiye, icyo kurya byagiye, urumva bidakomeye. Ibintu bikomeye cyane rwose ubu ngubu. Leta sinzi ukuntu iri budufashe, none yaduhaga ibyo kurya, noneho n'ibiduha naho kuba simbizi. Umuyobozi w'umudugudu wa Nyagakoki asaba abaturage ko nabo baba maso, hagira uwababona ko inzu idakomeye ko yabimenyesha hakiri kare, cyangwa nawe akayivamo mu rwego rwo kwirinda hakiri kare. Murakoze, ndi umuyobozi w'umudugudu wa Nyagakoki mu kagari mu murenge wa Kimisagara, akagari ka Kimisagara, umudugudu wa Nyagakoki. Muri ino nzu usibye umuryango umwe wari urimo abantu, ariko mu masaa saba z'ijoro twahageze tumukuramo. Muri iki gitondo aho imaze kugwa nta muntu wari urimo. Muri uno mudugudu nyowe wa Nyagakoki usibye inzu ya mbere niyo tubashije kubona, ahandi hirya gusa ni ibintu by'inkangu byaje, nta yindi nzu kuri iki gihe turabona yindi yagize ibiza. Muri ino minsi igamba twafata ni ukureba muri izo nzu ubona zidakomeye, tukaba twababwira bakaba bazivuyemo kugira ngo zitagira uwo zangiza. Babwira ko kwirinda ibi biza tunabikomera kandi bitaragira uwo byangiza. Komeza avuga ko mu gihe icyorezo cya COVID akanyezo 19 cyarangira, abaturage bashaka uburyo batera ibiti byo mu bwoko bwitwa imisave, kuko ngo bifasha mu guhangana n'inkangu no gufata ubutaka muri rusange. Janvier Semigabo, BTN TV, umurenge wa Kimisagara.